Reka mbashimire bakunzi ba BTN TV nizera yuko mukomeje kugubwa neza cyane aho muri hose nizera yuko igitondo gikomeje kubabera cyiza cyane nshimire karera wanyuze hano kuri izi kamera mushimire cyane ndetse n'umutumi rwarafite nshimire mwarimu ubukomeje kugenda yigisha abana nizera yuko rero namwe aho muri hose mukomeje kugenda mugubwa neza cyane twebwe rero tuje makuru y'imikino aho tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye ariko cyane cyane tukibanda kuri ekipe ya Rayon Sport navuga yuko rwose irimo ibibazo bitandukanye ibibazo bitari bike yabe na gatoya ibibazo byinshi bigendanye n'ubuyobozi cyangwa se muri administration yayo bona yuko bitameze neza cyane aho rero Irene wenda abanze adufashe tubanze turebe ibaruwa wo bita SADATE yandikiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Irene adufashe wenda tuyirebe idushyireho neza cyane tuyirebe ni ibaruwa irimo byinshi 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 ibyo SADATE yagiye avuga Irene wenda adufashe turebe neza cyane tugira ngo iragaragara hano yagiye avuga rero ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye avuga uburyo ngo ekipe ya Rayon Sport yanyereje ibya nye n'umutungo aho kuri ubu ngo buyishyuzwa amafaranga atari makeya yishyuzwa amafaranga atari makeya cyane aho bavuga bati banyereje arenga miliyari aho ngo Rwanda Revenue bishyuza arenga miliyoni 2 aho ubona yuko rwose bavuga bati byanga bikunda abo bireba cyangwa se abo bireba ni hatari birakomeye cyane turaza kuyigarukaho neza cyane gusa yagiye avugamo byinshi bijye bitandukanye avuga aho bagiye cyangwa se aho bagiye banyereza amafaranga aho bagiye bakura cyangwa se aho bagiye bagura abasifuzi ni byinshi bikuye muri ibaruwa ibisadate rero yarayanditse ku munsi w'ejo ngira ngo ejo ndi nibwo ku munsi wejo ku mugoroba nibwo twagiye kubona tubona hasohotse indi baruwa noneho yo yeguza SADATE yeguza SADATE rero ngira ngo nayo bayidushyireho wenda tuyirebe aho bavugaga bati umuryango cyangwa se association Rayon Sport ifite uburenganzira bwo kuba yafata cyangwa se yaba yakuraho Perezida w'ikipe ya Rayon Sport ngira ngo ngiyi aho byanditse kuti kuwa 25 Gicurasi 2020 saa 5 n'igice ku mugoroba ni mu gitondo yanditswe nubwo yasakaye ku mugoroba Kigali hateraniye inama y'ubuyobozi y'umuryango wa Rayon Sport yiga ku bibazo birimo gukorwa mu gikorwa cy'umuryango Rayon Sport ibibazo biri mu gikorwa cy'umuryango Rayon Sport ubwo Rayon Sport iri included muri Rayon Sport Association mu gihe kandi inama y'ubuyobozi y'umuryango Rayon Sport imaze gusuzuma imiyoborere y'igikorwa cyayo Rayon Sport FC yasanze komite iriho yirengagiza ndetse irenga ku mategeko ashingiro cyangwa se ku mategeko ashingiro cyangwa se statut agenga umuryango wa Rayon Sport mu ngingo ya 4 n'iya 11 ndetse n'iya 28 dushingiye ko izi ngingo zose zirengagijwe kandi zigomba kubahirizwa inama y'ubuyobozi isanga ari amakosa akomeye yakozwe bityo ifata icyemezo cyo guhagarika komite yose yayoboraga igikorwa cy'umuryango Rayon Sport FC inama y'ubuyobozi ishyizeho kandi yemeza ko komite ihagararira ndetse ikanareba ubuzima bw'ikipe cyangwa se bwite bwa buri munsi bw'igikorwa cy'umuryango Rayon Sport FC kugeza igihe amatora azabera iyo komite yashyizweho ikaba igizwe na Ngarambe Charles hakazamo kandi Muvunyi Paul hakazamo Dr. Rwagacondo Charles Claude hakazamo Ntampaka Théogène hakazamo Gacinya Chance Denis hakazamo kandi Muhirwa Prosper ndetse na Ruhamyambuga Paul abangaba rero akaba aribo bagiye kuba bayobora iyi ekipe cyangwa se bafite iyi ekipe muri rusange ubona yuko bitoroshye na gatoya cyane mo hano harimo ibintu byinshi ubwo iyi ekipe ya Rayon Sport irayoborwa ite nyuma yuko iri tangazo risohotse ku munsi wejo uwo bita SADATE nawe ntabwo yaripfanya yahise avuga ati nta bubasha na bukeya aba bafite bo kuba bampagarika
abantu bonye nafite ubasha bwo kuba bampagarika ni inteko rusange ya Rayon Sport ni ifite ubasha bwo kuba yampagarika ikankura ku buyobozi atabanga ba rero nta buyobozi nta bubasha bafite bwo kuba bampagarika ese bizarangira gute no guterana amagambo birimo bigenda biba hano aho ubona yuko byanga bikunda umwe aza undi akaza nawe undi aza undi akaza akavuga ibi ngibi undi akaza akavuga ibi ngibi ariko se bizarangira gute ko mbona ibintu bimaze kuba agatera ranzamba wa mugani nubwo ku munsi wejo twabonye SADATE yandikira nyakwa Perezida wa Republika ariko mu byukuri muri Rayon Sport harimo ibintu bombori bombori ntago navuga ngo cyari ko harimo bombori bombori ese ibibazo bizakiruzwa nande ese koko aba bagabo bakunda Rayon Sport yego bishobora kuba bayikunda ariko se kwandi ma ekipe arimo ariyubaka uko ayandi ma ekipe arimo aragura abakinnyi ntanduru turimo turumva aratuje aratengamaye nta kibazo afite ariko mwebwe muri mu bintu byinshi muri mu matiku muri muki mwaka kwiye kwicara mu kareba eske koko ibingibi nibyo Rayon Sport yari keneye kumviza impaka za buri za hato na hatoya yari keneye kumva kubona impapuro za hato na hatoya zicicikana sinzi ngo bamwe bandike presidency abandi nabo ngo banditse amabaruwa yeguza perezida uriho abandi bashyizeho komite igomba kubiri kumwe na ekipe ibyo bintu ntago ari byo nyamuneka mukwiye kwicara mukarebera hamwe icyateza imbere ekipe yanyu tunyarukire kuwo bita Twizerimana Marte Fabrice uyu ni umusore wakiniraga ekipe ya Kiyovu Sport yamaze kuba rero asinya imyaka ibiri muri ekipe ya Police FC yamusinyishije nyuma yuko Kiyovu Sport yamwegereye bakaganira Kiyovu Sport ikamubwira ati turaguha miliyoni 6 ariko uyu musore avuga ati wapi ati 6 ngiye ntago nazemera rwose niyo mwagira mute ati 6 no ntibirimo ngira ngo rero ibingibi nibyo yagiye atanga uwo bita Martin Fabrice yagiye yamaze kuba umukinnyi w'ikipe ya Police FC rero mu gihe kandi tukiri nahangaha nuko ama association cyangwa se ama fan club agiye atandukanye harimo nk'iya online fan club ni fan club ikomeye ikipe ya PLFC yavuze iti reka banyamuryango bacu rwose twegera abavandimwe bacu ba Rayon Sport ubu n'ubutumwa babagenere rero arabwira ati nyamuneka iki nicyo gihe cyo kuba hagati iruhande rwa ikipe yanyu ibintu bikagenda neza cyane baravuga bati rero ati yo urugamba rukomeye buryo rugiye kurangira ati mushyire hamwe ibindi bizagenda neza cyane akaba ari n'ikintu kiza cyane fair play buryo bibaho nubwo mwagenda mugahangana hariya kubibuga naye hehe na hehe ariko ntekereza yuko kuba mukize hamwe aricyo kingenzi tunashimire fan club cyane kabisa tuve ahangaha twageze mu muri sofa paka aho rero wahoze ari umuzamu wawo wo bita Ismail Watenga uyu nguye yavuze ati rwose ntababeshye navuye muri equipe kubera ibintu bya match fixing ati ntabwo ngiyewe numvaga cyangwa se niyumvishaga uburyo byaba bimeze cyangwa se uburyo gahunda yaba yifashe ngira ngo rero yava ati imikino rimwe na rimwe ukajya gukina mugasanga imikino ntimuri buyitsinde kubera wenda match fixing cyangwa se kubera ibindi bigiye bitandukanye ngira ngo rero nibyo ngibyo yagiye atangaza no bita Ismail Watenga mu gihe kandi wo bita Joseph Boisse uyu nguyu ya musore w'ikipe ya Roma bari baratije muri Vicenza w'imyaka 21 gusa yamaze kwitaba Imana bitewe n'ikibazo cy'umutima umusore ukomoka mu gihugu cya Cameroon yamaze kuba rero yitaba Imana Seredi uyu nguyu muramose cyane n'umunya Cote d'Ivoire Seredi rero uyu nguyu yamaze kuba ku myaka 35 yamaze kuba yongera gusubira muri ekipe ya FC Sion hariya mu gihugu cy'Ubusuwisi rero aravuga ati nishimiye kongera kugaruka muri Rouge Blanc cyangwa se umutuku n'umweru ati ndumwe muri mwebwe atubunga ubu meze neza cyane yasinye rero amasezerano y'imyaka igera kuri 2 mu gihe Paris Saint-Germain ivuga ko umutoza Massimiliano Allegri uyu mutoza ngo iramwifuza cyane ndetse nawe yavuze yuko yiteguye kuba yagaruka gukora cyangwa se kuba yagaruka mu kazi dore ko yari yarafashe umwanya uhagije wo kugira ngo abashe kubanza gutuza nk'uko yabivugaga uyu rero yamaze kuvuga ati ngenda garutse kandi tayari naho wahoza akina ekipe ya Manchester United n'uwo bita Ryan Giggs yavuze ati mu bakinnyi bose nakinyanye nabo uwo bita Javier Zanetti niwe mukinnyi nahuye nawe ukomeye cyane umunya Argentine ati niwe wari umkomereye cyane mu gihe kandi nakubwira yuko ekipe ya Brest iravuga iti hagati ya miliyoni 10 na 15 z'amayero nizo umusore wacu bita Ibrahimu Diallo tumushakamo kuko Sevilla irimo iramwifuza cyane Ibrahimu Diallo mu gihe kandi nakubwira yuko Rafael Benitez ngo ari hafi
ngo ashaka kuba yakoretse muri Newcastle United, ariko mu bakinnyi yifuza cyane arimo bita John Stones, nko twababwiye ku mugoroba John Stones umwe mu basore ashobora kuba yazana cyane. Naho kandi urugamba rurakomeye kuri umusore kipe ya FC Valence, umuwinga bita Ferran Torres, umusore ukiri muto cyane ku myaka ya 22 yonyine. Ama ekipe nka Manchester United, Manchester City, Liverpool, Juventus, Barcelona, Real Madrid, aya yose ari inyuma ya Ferran Torres. Bavuze ko uyu musore afite agaciro ka miliyoni byibuze zisaga 40, arizo rero ngo aka gaciro ke cyangwa se ariko gaciro afite kurugeza kuri ubu ngubu. Mu gihe kandi twava ahangaha tukanyarukira mu yandi makuru, uwo bita Paolo Maldini yavuze ati mbere yuko mva muri ekipe ya Milan AC nifuza kubasigira uwo bita Gianluigi Donnarumma asinya andi masezerano. Usuko amasezerano yagomba kurangira muri isama nabo bagaye kwashaka kwerekereza mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se mu gihugu cy'u Bwongereza. Ama ekipe menshi agenda mwifuza, ariko yavuze ati ngomba kubanza kumuganiriza nkamwumvisha uburyo ekipe ari ingira kamaro muri kuri we ndetse ntabe yayivamo. Mu gihe kandi nakubwira yuko twava hangaha tukanyarukira kuwo bita ubosi wa Inter Domira bamwita Antonio Conte, uyu ngo yaravuga ati rero rwose ndashaka kuba na kongera uyu ngufu mu busatirizi bwanje, nzana umusore wa Fiorentina ubita Federico Chiesa, ngire ngo rero uyu nguyu barimo baramwifuza cyane. Mu gihe kandi nakubwira yuko nanone Tottenham Hotspur yingiyi ndetse n'ekipe ya Arsenal abangaba ngo bari tayari ko bita Ryan Fraser ugiye kurangiza amasezerano ye muri ekipe ya AFC Bournemouth, eske azajya mu iyi ekipe dore yuko ama ekipe yose arimo agenda amwifuza. Ngira ngo twava hangaha tukanyarukira kandi nanone muri Rene yingiyi yavuga iti ngo iri tayari kuba yazana umusore wa Real Valladolid ukina mu kibuga hagati ubita Mohamed Sarisu akaba muzana rero. Mu gihe kandi ekipe ya Newcastle United ndetse na Wolverhampton Wanderers kuri bavuga bati aya ma ekipe ngo arimo arifuza umusore ekipe ya Juventus urutayizamu bita Gonzalo Higuain. Tuvanga kandi kuri Gonzalo Higuain tunyarukire ku basore b'ikipe ya Wolverhampton Wanderers ni babiri, no bitara Raul Jimenez uyu musore arimo arifuzwa n'ikipe ya Manchester United, ariko cyane kandi none hakazo bita Adama Traore uri muri fuzwa n'ikipe ya Liverpool bikomeye cyane. Tuve ahanga tujye muri Napoli, Napoli ravuga iti uwo bita Fernando Llorente byanga bikunda amasezerano ye dushaka twayarengiriza ahanga dore ko badateganya kuba bamwongerera amasezerano. Rero ngira ngo ibingibi byose n'andi makuru turimo tugenda tubategurira ni ku isaha 5 njyango rutonde turaza kugenda turugarukaho, no rutonde rw'abakinnyi bihuta cyane kugeza kuri ubu ubuyo we nubundi nubita Adama Traore, akazamo kandi Kylian Mbappe Lotte, akazamo Hakimi, akazamo kandi Chara, akazamo Leroy Sané, akazamo Daniel James wa Manchester United, Nagai akazamo kandi Williams Dam ndetse nubita Hizi Bue. Abangaba ni baza rero kuba abakinnyi 10 ngo bihuta cyane kugeza kuri ubu ngubu cyangwa se bafite umupira baba nyaruka cyane. So ngibyo rero reka mbashimire mbabwire yuko amakuru ku buryo burambuye ni ku isaha y'isasa muri Sports Zone. Mbabwire ngo mwakoze cyane ibiganiro bya BTN byo birakomeza, mukomeze mugubwe neza, umunsi ukomeze ubabere mwiza, nshimire ne kuri technique. Mbabwire ngo tuze gusubira ku isaha y'isasa tugenda tuganira namwe.